Yes, tudatinze rero Kayiranga twerekeze mu karere ka Gicumbi aho bivugwa ko ibiro by'ikigo cy'itumanaho cya MTN ishami rya Gicumbi ndetse n'abanyi y'abaturage muri kano karere ngo byafungiwe imiryango bisabwa gukorera mu nyubako zijyanye n'icyerekezo cy'umujyi wa Gicumbi. Ibi rero nkuko inkuru ivuga iravuga ko ibi bigo kimwe n'abandi bacururizaga mu mujyi wa Byumba bari barahawe iminsi igera kuri 30 yo kuba bashatse handi bakorera ibikorwa byabo, basabwa kubaka cyangwa bagashaka handi bakodesha ariko ari mu magorofa. Nyine mu karere ka Gicumbi barifuza ko abantu bakorera magorofa bigezweho cyangwa magorofa, ariko se buriya mu karere ka Gicumbi hari deni ukurikije uko umujyi wa Gicumbi umeze, ziracyari nkeya. Nyine ubu nabwo ni ubundi buryo bwo gushishikariza bano banyemari kubaka inzu zigaragara. Barashaka kubaka umujyi bakawugira nka za Musanze cyangwa se n'indi mijyi yose irimo igenda yegera Kigali. Ubu mu itangazo ryagaragaye rimanitse kuri banki y'abaturage umujyi wa Gicumbi rigira riti nk'uko ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi bwabikumenyesheje, iyi nzu ntiyemerewe gukorerwamo kuva tariki ya mbere z'ukwa 2019 kuko ariyo tariki yo gutangira kubaka inyubako zijyanye n'icyerekezo cy'umujyi nyine wa Gicumbi. Ese ni itangazo ryashyizweho umukono kwa 30 mw'ukuboza 2018 ahubwo abantu bari baratinze deni. N'umuyobozi w'akarere ka Gicumbi Ndayambaje Felix. Abantu bari baratinze, ariko ese nkibaza inzu ya kari inzu ya banki y'abaturage yakoreragamo ntagari inzu nziza. Niba rigeze ugeranyije inzu zari ziri muri Gicumbi. Ubanza hari hasigaye hari amataje bagiye gukoreramo. Iri tangazo kandi nyine biravuga ku buyobozi bw'akarere ka Gicumbi ngo bwari bwafashe umwanzuro wo gufunga izi nzu mu ntangiriro z'ukwezi gushize, ariko kubera ko abazikoreramo bari basabye guhabwa ukwezi kumwe bakaba bimukiye mu nzu zuzuye zijyanye n'igihe muri nyine muri amagorofa gufungirwa biba bahagaze nyuma yaho igihe bahawe nyine kirangiye bakaba bafungiwe. Bari barahawe igihe nyine barakirinze nyine. Yego, umuyobozi w'akarere ka Gicumbi Felix Ndayambaje yabwiye itangazamakuru ko nk'abanyi bagakwiye gushaka uburyo abakiriya babo babonamo serivisi kuko ibyo basabwe batabishyize mu bikorwa ukwezi kukaba gushize nta n'imbogamizi iyi banki yagaragarije ubuyobozi. Yes, Meya Ndayambaje rero akomeza avuga ko nabo bari bugira icyo bakora kuko abaturage bagomba kubona serivisi ariko nanone hatabayeho kwica amabwiriza yashyizweho. Saba bakeneye serivisi muri banki y'abaturage gusa rero babangamiwe n'irifungwa rya zimwe mu nzu z'ubucuruzi kuko abafungiwe ni benshi kandi bataka ibihombo bazagira mu gihe bazaba atarabona aho bakorera cyangwa ngo babone ubushobozi bwo kubaka amagorofa. Bamwe basabwa kujya bakorera mu igorofa ryuzuye ry'abaporoso. Ibyo rero byo mu karere ka Gicumbi ubwo nyine niberekere mu nzu y'abaporoso. Kano karere ko Kayiranga ni kamwe mu turere rwose twavuga ngo twasigajwe inyuma. Kandi bivugwa ko nanone gakomokamo abaherwe benshi bari mu gihugu. Ariko sinzi impamvu batibi kubaho rwose ngo nabo bazi basubire. Nyine ari uburyo bwo kubashishikariza. Yes. Kubaka nyine amazu kugira ngo bayabyaze umusaruro. Yes, rero Denis reka dufata akaruhuko tugaruke mu kanya.